Ikipe ifite abakinnyi 14 igomba gukina burya mu marushanwa mpuzamahanga. Si 16. Nta nari muzumva ngo uzumva ngo confederation ngo marushanwa yahagaze cyangwa Champions League. Uzi ikintu cyabaye? Uzi ikintu cyabaye kazo? Itegeko Champions League ivuga muki? Bangahe? Championnat n'abakinnyi bavuze ko bazongera umubare w'abakinnyi. Bakava kuri 30 kubera COVID. Urumva? Bakava kuri 30. Muri retour. Muri retour. Ushobora kugira 40? 40. Ariko ntabwo bafatiye umwanzuro babwiye ko bazabasubiza. Oya ni babikore. Ikindi kintu ahubwo twavuze igikomere. Ahubwo ikintu nemera abanyamuryango ni iki ngiki. Ntangiye kubemera nono. Ubu bafite ijambo. Batangiye kugira ijambo. Ubwo bageze baravuga. Bavuye mu nama. Ikibazo. Ibyo batahavugiye. Ariko zabanje kubaho. Babanje kwifasha itangazamakuru. Cyane. Nk'intwari ikomeye. Ibyo bakavugiye mu nama. Mukude. Nabo ubwabo nago twabashima kakanya ngo tubashime ngo tubabwire ngo ni coup de chapeau. Oh yeah. Bibaye bwa kabiri kunshura kabiri kubera kwitangaza makuru. Kubera kwitangaza makuru rya bivuze bikagera kure. Bikagera ku bayobozi batandukanye b'inzego zitandukanye. Hanyuma bigafata intera bakabona kwicara bakavuga bati ibintu byakomeye twurumva ibintu byabaye barabara. Ariko mu nama ntago bari bavuze ya mbere bari barimo bose uko bangana 59 abanyamuryango. Numva ngo icyabaye ni iki? Bemeje ko amakipe ari 10 abakinnyi ikipe zagiye bifite abakinnyi 14 zagiye kina. Nidakina iterwe mpaga ifite 14. Niyanze gukina ariko niba babanduye COVID itabafite matches agisubikwa nko mu Bwongereza uko ibyo birumvikana urumva barabyemera mukude bahita bafata imyanzuro bari yandika mu gitondo n'abane bazima uzagukina abasimura batatu ugomba gukina mu gitondo tuvugana mu kanya saa 4 nibwo iyo raporo ijyanwe muri ministeri ya Feru ya ministeri ya sport kugira ngo itereho inyundo ishyireho kashe hanyuma bivuvure bavuga bati championnat n'imikino twemerewe muturabyemeye none nibikomeze muri make icyo nashaka kugushaho ni cyano kazungu tudeteye buri kimwe cyose Ferwafa Olivier Nizeyimana niba bumva ko ibyemezo bazajya bafatirwa na ministeri ya sport byose bazajya baza bagahita nabo babishyikiriza abanyamuryango batabikoreye ubusesenguzi ministeri ya sport burya ntakosanye baraho impamvu ntakosanye baraho niye kazo bo barebere inyungu za sport musange ntago barebere umupira w'amaguru Ministeri na garu mpira maguru na gari Ferwafa. Ni rugby, handball, tennis na ni mafederasyon atandukanye. Kwanza unese mabwiriza wa Ferwafa sio n'abandi babahaye. Bose, bo bananditse bavuga ko sport yose ntabwo ari umwango ni Ferwafa. Ariko ikosa ndi gushinga ku Ferwafa. Volleyball twavuze ko na basket n'indi mikino. Championnat yo nikomeza nabo ntibakomeza ko byari bisanzwe. Barakomeza ko byari bisanzwe. Kwa kundi volleyball bakina bakinye ibuye bagiye musanze n'urugero. Twa duce dutanu bazakina. Ubu bwo nibashaka gukina nuko bakinaga mbere. Cyane. Numva ngo ubu byarangiye ariko igitambo kibaye Federation Mpira Maguru. Ni gitumye byose bijya ahashashe nako bijya habona. Numva ngo buri federation ubu ngubu yemerewe kugaragaza uburyo yumvikanye n'abanyamuryango bayo bakabikishyiza ministeri ministeri kabe umugisha. Ariko Ferwa Federation nyaboneka Olivier Nizeyimana. Nibwo igitorwa uracyari mushyashya abantu bagutezemo byinshi cyane. Abantu bagufite icyizere bimwe mu bintu uzajya uganira n'inzindi nzego zitandukanye yaba ari inama bakugisha yaba ari ibyemezo bafashe jya wicara ubanza ubisesengure n'abanyamuryango bawe mubone kubishyira hanze kuko nuduha ibintu uyu munsi nk'itangazamakuru ngo tubishyire hanze tukabishyira hanze bwacya mukivuguruza biraba bigaragara ko harimo guhuzagurika mu miyoborere yanyu nicyo kintu kiri bugaragare kazo ikindi cya kabiri wakomojeho nyakubahwa minister wa sport abantu bagufitiye icyizere kandi biragaragara ko hari umurongo mwiza urimo gutanga ariko nanone kurundi ruhande gerageza kusesengura urebe ko abo bitwa ko ari abatekinisi bari munsi yawe bajya kuri tele raporo baguha koko niyo ese ntibyaba byiza ko nawe ubwawe wateri intambwe ukaza kuri tele kugira ngo wishakire amakuru y'impamo urugero
tujya tubona abayobozi batandukanye barimo na nyakuba Perezida wa Repubulika Paul Kagame wacu dukunda kandi twemera rimwe na rimwe hari ibyemezo binanira ba gitifu na bame ya gufata ariko nyakuba hagera mu karere runaka kwakunda abaturage batonda imirongo kazo bavuga bati hari kibazo kiniki umuturage akadagavuga ati ngiye nyakuba Perezida wa Repubulika ikibanza cyanjye ubutaka bwanjye byagenze gutya na gutya ikibazo nakigejeje ku murenge karere bigenda gutya na gutya nyakuba hakabaza meya ese ibyo avuga uyu muturage nibyo mwarabikurikiranye byagenze gute rimwe na rimwe iyo me atabisobanuye neza icyemezo gifatwa na ministri ubwo iyo iyo ari kiri ministri ibyo bintu urabizi turabona nyakuba wanya urase ku ntego icyo kibazo urakize cyakugezeho cyaba ahava kirangiye ako kanya itavuga ngo mugikurikirane urumva niyo mpamvu narivuze ni minister byaba byiza mugiye mushakira umwanya abanyamuryango bayo mafederasyo muyobora atandukanye atandukanye mbere yuko mufata ibyemezo akanozwe ari keza kugira ngo unamenye ibibazo by'ingutu bibi kuko wowe minister abantu bakubwira ariko ni wowe federasyo oya na mafederasyo amubwira ibitari byo yego ama federasyo sho kumubwira ibitari byo ariko ni uvuze ngo urahuza abanyamuryango ba volleyball n'urugero ubutaha na ba basket n'abayobozi b'amakipe yego minisitiri yumvira ibibazo bibarimo ubutaha na makipe y'amagare ubutaha ni rugby nk'ibyo bavugaga imikino yose umunsi kuba uyu munsi nawo hariye volleyball uyu munsi nawo hariye imikino runaka ndashaka kumenya ibirimo ministri abasha kumenya ibintu byinshi kuko hari ibyo ahishwe tabwirwa kazu cyane n'umupira amaguru avuga ati ndashaka abayobozi b'amakipe bose duhure muri arena niyo hano hanini bari kugara n'ubu urugero ndi buze gutanga utekereza ko minister azubukene bw'amakipe 100% kazu murakareka utekereza ko abizi mukude utekereza ko abatekinisi afite bamuza na raporo bamubwira bati bashaka kumubwira ko 100% Ferwafa aramubwira ati nta kibazo ariko aramutse aganiriye akumva haji mudaheranwa akumva umuyobozi runaka akumva perezida wa ekipe runaka baba ari perezida birekura batanga buri kimwe cyose minisita yakura bimwe mu bintu yajya ashingira kugira ngo bafate ibyemezo bimwe na bimwe kuko uyu munsi biteye impungenge n'abantu baranabyibazaho bikanagaragaza image itari nziza kuba uyu munsi ministeri ya sport ivuga ngo imikino ihagaritswe mu gihe kingana n'iminsi 30 itangazamakuru n'abanyamuryango bati burabura bikabifasha indi ntera bikabiba ibindi mu gihugu bikabiba ibindi kabiri keza ku mugora minisita akaza akavuga ngo ntabwo ari ihame iminsi ishobora kugabanywa urumva kazo aho ngaho bwaha abantu bahita batangira kwibaza batese iki cyemezo cyafashwe bwo ngo bahagarika iminsi 30 cyari cyatekerejweho bari bagishije inama ese bari babiri sesenguye neza kabiri keza bati shampiyona igiye kugaruka ariko none mu minsi 15 muri 15 tubahaye mugende mwicare musesengure bati ikipe igomba kuzagipimwa amasaha ya naya rukari binibe abanyamuryango bati ntubyemeye birongeye bati none ubwo bigenze gutyo reka dukomeze uko byari bisanzwe cyane ko bavuga bati ese aho ngaho muhakuye amanota mu bitekerezo namwe nk'abayobozi hari amanota muhakuye ntimutumye abantu babibaza banabatekereza bavuga bati koko biragaragara ko harimo gufata imyanzuro imwe n'imwe kazungu hatabaye mu bushishozi bwimbitse icyo umuntu ashaka kugushaho so rimwe na rimwe rero nyakuba minister mujye muteri intambwe mugere kuri tere murebe uko bihagaze muganire nabo banyamuryango muhagarariye muganire nabo bantu b'ingaga zitandukanye murebe mbere ko mufata icyemezo ushaka kumbwira uburyo Ferwafa yo ifata buri kimwe cyose ibonye bayihaye ikazigahita ivuga ngo akira ni nko kuvuga ngo umuntu araguhaye ikintu kazungu ngo ugende utamike umuntu kandi ubona ko adafite ubushobozi bwo kugitamira ukakimutamika ukakimutsindagiramo ni amakosa kuri Ferwafa ni urwego rwa tekinike rw'igihugu ndavuga umupira w'amaguru buri federasiyo iba ari urwego rwa tekinike ministeri ireba ibijyanye n'imiyoborere kazungu niba Ferwafa mudashaka gukicara ngo musesengure muratuma abantu babacishamo ijisho kandi ibintu bikiri bibisa aribwo mu gitoro nuvuga ngo Ferwafa kazungu mu ijambo rimwe baguye muri file kuri iki cyemezo bafashe baguye muri file.